Mudaheranwa Ignace twamusanze mu rugo iwe mu karere ka Kicukiro agendera mu mbago ebyiri, nabwo bimugora cyane bitewe n'uko yagonzwe n'imodoka mu kwezi kwa cumi k'umwaka wa 2010. Nyuma y'umwaka ari mu bitaro bya kaminuza bya Kigali CHUK ndetse n'ibya gisirikare i Kanombe, byabaye ngombwa ko asezererwa ariko atari uko akize, ahubwo bitewe n'ibibazo by'amikoro make nk'uko umugore we abisobanura. Ndamubwira nti ariko ubundi uramvunira iki? Ko ibyo wansabye nabizanye, umurwayi kwa hari ari umurwayi atazanakira, wamfashije bikarangira. Ubwo ngo asubiramo noneho ngo ambarira ngo ebyiri n'igice. Izi ebyiri n'igice koko baje kuziduha, ariko nawe urabyumva abana bari baricaye batega. Kuza ukajya gufasha abana kwiga kugira gute gukemura utundi tubazo n'iki, ayo mafaranga ni hafi ya ntayo. Amafaranga ashira gutyo tutanasubiye no kwa muganga, n'ubundi umurwayi n'umurwayi mbese ni hatari, ntabwo byoroshye. Bamwe bashinzwe kurengera inyungu z'umuguzi bemeza ko ibigo by'ubwishingizi bitanga serivisi mbi ku bakiriya babo bitewe no kurengera inyungu zabo bwite aho kwita ku muturage wagira ibibazo mu mpanuka. Ibigo by'imari bisa n'ibicungana n'amafaranga bigomba gusohora, ni ukuvuga ngo iyo bibona hari abantu bagize impanuka umubare runaka, bakabona ko ari umubare ugiye kujya hejuru, bo barihaye amafaranga ntarengwa batagomba kurenza, usanga bakora ku buryo bagenda bacereza bamwe kugira ngo badasohorera icyarimwe amafaranga, bagagenda bakina kuri iyo mibare. Ni nk'umusore yakoze akisida, baravuga ngo ni umusore nta muryango afite, bakamuha 500,000 kandi yaramugaye agendera ku mbago. Urumva uwo muntu ayo mafaranga 500,000 n'ayaba yaratanze mu bitaro ubuzima bwe bwangiritse, urumva uwo muntu ayo mafaranga 500,000 yamumarira iki? Bamwe batanga izi serivisi z'ubwishingizi bavuga ko ibyo bakora bakurikiza amategeko, gusa bakemeza ko hari igihe umuturage adashimishwa n'amafaranga ahabwa, nyamara hariyo amategeko ateganya. Gusa bemeza ko hari icyuho mu mategeko gituma ayo mafaranga atangwa ashingira ku mushahara fatizo nawe utaremezwa mu gihugu, bigatuma habaho ubwumvikane nabwo burangira budashimishije abahuye n'impanuka, bikamera nk'ibindi bihugu. Kuko niba hapfuye umuntu uri ku rwego runaka bitewe n'icyo mupfana, uwasize arahabwaye. Hari aho bavuga ati arahabwa miliyoni, bikaba ari miliyoni. Aravuga ni miliyoni icumi, bahabwa miliyoni icumi. Ariko bivuga ngo genda ngo mubyumvikaneho. Ni mubyumvikaneho, nimunaniranwa mujye mu rukiko rubarirwo ruyagena. Ubwo rero icyo gihe uhaye umwanya umucamanza, bamwe na bamwe batumva neza ibya za assurance, umwanya wo kugira amarangamutima akaba yatanga menshi cyangwa atanga make, umuhaye umwanya wo kugira ngo akine ashyireho itegeko, kandi twari dukwiye kuba twe dufite itegeko ribishyiraho. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishyirahamwe ry'abishingizi mu Rwanda Jean Pierre Majoro avuga ko mu mategeko hari imbogamizi bifuza leta yabafasha gukemura kugira ngo barusheho kunoza serivisi batanga. Umushahara fatizo ntabwo urasohoka, itegeko ntacyo rivuga. Iyo tugiye nko mu rubanza turahagwa kenshi kuko bishyiriraho uko bifuza. Nta kintu bagenderaho ngo kigaragara ngo ni umushahara ufatika cyangwa se ufatizo, ntawo bo bawukura. Niba dufashe tubishi mifotra cyangwa se minisiteri ibishinzwe ibishyire mu bikorwa bigaragare, tubimenye itegeko risohoke, ari byo tugenderaho, tuzubahiriza itegeko. Ibigo by'ubwishingizi mu Rwanda bigera kuri 12 nibyo bitanga serivisi zitandukanye z'ubwishingizi, gusa 60% n'ubwishingizi burebana n'ibinyabiziga. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.